amahirizi amagufa imikandara indodo ibikomo byirabura amahirizi ni iki akoreshwa te tamayimu ni amahirizi cyangwa amagufa cyangwa inyandiko cyangwa imikandara cyangwa indodo n'ibindi byambikwa abana mu ijosi cyangwa bikamanikwa mu mazu cyangwa mu mamodoka n'ahandi ku bindi byiswe tamayimu kuki byiswe tamayimu ni kuki bikoreshwa byiswe tamayimu kubera ko abarabu bizeraga ko kubyambara ari umuti wuzuye bikoreshwa mu rwego rwo kwikingira ibibazo n'amaso mabi cyangwa kwivura uburwayi n’amashitani. zimwe mu ishusho zatamayimu gukora amahirizi cyangwa amagufa cyangwa gutongera ubudodo cyangwa kumanika ibikomo byirabura muri amwe mu mamodoka no gushyira umusafu mutoya mu gafuka gato ukakambara mu gatuza cyangwa kwambara ibikomo cyangwa indodo ku kuboko cyangwa mu nkokora amoko ya tamayimu n'amategeko yazo ubwoko bwa mbere ni ukuba icyambawe kitarakozwe muri koroani nta izo zikaba zirimo ibice bibiri igice cya mbere kikaba ari bangikanyamana rikuru ryonona imyizerere burundu nko gukora ihirizi arimo gusaba ubufasha imana no kwiringira ko izo hirizi ubwazo zikuraho ikibi cyabaye cyangwa zigikumira kitaraba igice

kigizwe n'ibangikanyamana ritoya akaba ari amahirizi umuntu yambara yizera ko kuyambara ari impamvu yo kumurinda ibibi cyangwa kubimukiza nk'amahirizi yandikwaho amagambo n'ibimenyetso bidasobanutse intumwa muhamadi imana imuhe yaravuze ati uwambaye ihirizi aba abangikanyije imana ubwoko bwa kabiri bw'amahirizi ni ukuba ihirizi yambawe ikozwe muri koruane ntihagatifu ubu bwoko 'amahirizi ntibwemewe kubwambara kubera imvugo ziri rusange zibuza kwambara amahirizi hirindwa gutesha agaciro imvugo zibuza kuyambara no kurinda ko korani iteshwa agaciro ni iki umuntu yakora ngo kimukize ikibi kimugezeho cyangwa kimurinde ntikizamugereho ni ukwiringira imana gusa gusoma ubusabe n'amaduwa yemewe mu idini